Birukanse tujye mu makuru, tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika nonaha isohoye itangazo ivuga iti turashaka turifuza cyane cyane Ubushinwa ndetse n'Uburusiya uko twakorana inama mu buryo bwihuse cyane kugira ngo turebere hamwe ku bijyanye n'ikorwa rya bombe za nuclear. Ibi byose nubwo byabaye, mwibuke yuko Amerika yasohoye itangazo rigaragaza ko yavuye amasezerano yose n'Uburusiya. Usuhuje na none ngo uhaye ikaze kuri Rwanda Vaparasi Venevere Franka nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ngo tuvane mu makuru atari ivumbi. Niba wahageze Imana iguhezagire, nanjye reka nkomeze nkugezeho. Ntugerageze kuva kuri Paparazzi twatangiye amakuru hagume, mushyashya ukihagera dukandire kuri subscribe, noneho ubundi twigire mu makuru atari ivumbi. Ndizera ko mwese mwafashe inyakira amajwi zanyu ngo tubane. Turirukanse tujye mu makuru, tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika nonaha isohoye itangazo ivuga iti turashaka turifuza cyane cyane Ubushinwa ndetse n'Uburusiya uko twakorana inama mu buryo bwihuse cyane kugira ngo turebere hamwe ku bijyanye n'ikorwa rya bombe za nuclear. Ibi byose nubwo byabaye, mwibuke yuko Amerika yasohoye itangazo rigaragaza ko yavuye amasezerano yose n'Uburusiya, hanyuma n'Uburusiya bwari bwarabikoze mbere cyane ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko ku ruhande rw'Ubushinwa bwo ntawe bwagiraga nawe aya masezerano. Rero kugeza ubu ngubu Amerika ngo yabibonyemo ko haba harimo ikibazo, nyuma y'uko bose biyemeje kuva muri aya masezerano, ko byanze bikunze ubu ngubu buri muntu wese ashobora kujya akora azajya akora bombe za kirimbuzi ariko binyuranyije n'amategeko. Ibi rero Amerika yabibonyemo ikibazo gikomeye cyane, aribwo yavuze iti reka duhamagara aba bantu twicarane nabo dukorane inama, noneho twihe ahubwo amabwiriza yose akomeye. Niba yo kujya twerekana ibirwanisho bigezweho twakoze ari ikibazo, ariko noneho tugire amategeko azajya duhitura mu gihe umuntu akoze ikirwanisho gikomeye cyane. Muri iyo nama ni bimwe muri ibyo bishobora kuvugirwamo, ariko nubwo Amerika yabisabye ntabwo iraba kwemererwa uruhande kuri izo mpande zombi, Ubushinwa ndetse n'Uburusiya. Gusa amakuru akomeza avuga yuko Amerika yo yabibonyemo ikibazo, ikabona ko ikibazo ahantu kiri ibyo bihugu uko ari bibiri, buri muntu wese ashobora kwitwaza ko nta tegeko rimuhana yo kuba yakora imbunda ikomeye cyane ya kirimbuzi cyangwa se nuclear, noneho akaba yashobora guprofita arimo arakora ibingibi. Ariko kuva habaye nk'inama nk'itegeko rihitura umuntu ushobora gukora bombe za kirimbuzi z'ubwoko runaka cyangwa se umubare runaka, ngo bashobora guhiturwa n'itegeko, ngo nibyo rwose Amerika irimo irasaba ibi bihugu. Rero kugeza ubu ntabwo ifite icyizere cy'uko Ubushinwa cyangwa Uburusiya bashobora kwemera kuba bajya mu nama yerekeranye n'ibyo ngibyo cyangwa mu biganiro byerekeranye n'ibyo ngibyo, kuko bose bombe za nuclear basanzwe bazikora. Ariko ubundi urebye ikintu cyasaga n'urukuta rwababuzaga kuba bari umuntu wese yakora ibyo yishakiye, n'aya masezerano hafi ya bose bagiye bayavamo. Umushinwa we ntayo yagiraga, aya masezerano yari yarakozwe cyane n'Uburusiya ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niba aya masezerano bari bayafite ejo bundi aho bizambiye, nibwo bose bahise barya karungu, noneho ubundi aya masezerano bayashengukamo. Rero Amerika yo nibwo yahise yandika ibaruwa yihuse cyane iravuga iti rwose reka tubasabe ikintu kimwe, murebe ibintu bikwiriye, ibintu byo kwikura mu masezerano arimo amasezerano yatubuzaga gukora imbunda za kirimbuzi
noneho tukaba twahisemo kuba twayavamo twese. Ibingibi biba bitwa bishaka gutwara isi ahantu habi cyane kandi bishobora guteza ikibazo cyane isi. Naho ubundi ibyo kuba tutashobora gukora imbunda za nuclear, gukora ibibunda bya nuclear n'ibisasu bya nuclear, ibyo ngibyo ushobora gukora ibyo ushatse, ariko ukagira itegeko rishobora kuba ryaguhitura. Urebye Amerika, ni ibyo ngibyo ishaka ko baganiraho na bano bagabo uko ari babiri, Umushinwa, Umurusiya, bagahurira mu nama. Ubungubu Amerika itegereje yuko Umushinwa abasubiza ko yabyemeye, cyangwa Umurusiya ko yenda nawe yabyemeye, noneho bakagirana ibiganiro ku byerekeranye n'izi bombe za nuclear bose bikuyemo mu masezerano yabahuzaga. Ngayo nguko rero, Uwiteka nakomeza abane nawe, nanjye ndahari 5/5 gukomeza nkugezeho icyitwa makuru. Reka rero twongere tugaruke ku ruzinduko rukomeye cyane Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine yagiriye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni amasezerano akomeye iki gihugu cya Ukraine cyasinyanye n'igihugu cy'u Rwanda, harimo ajyanyiro no gufungura ambasade hano mu mujyi wa Kigali. Ariko kandi turaza no gukomoza ku butumwa bwihariye Perezida wa Ukraine Vladimir Zelensky yageneye nyakubahwa Perezida Paul Kagame, ndetse nk'uko bigaragara ku mashusho yashyizwe hanze n'ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine Dmitry Kuleba akaba yabonanye na nyakubahwa Perezida Paul Kagame anamugezaho ubwo butumwa. Niyo makuru rero tugiye kuva imuzi n'imuzingo, nongeye kuguha ikaze kandi kwibutsa ko byoroshye cyane rwose gukomeza kubana natwe no kuri bo hasi yanditse subscribe. Ni Perezida Kagame yakiriye ubutumwa bwa Zelensky wa Ukraine. Nyakubahwa Perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame kuri uyu wa kane yakiriye mu biro bye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine, wari umushyikirije ubutumwa yagenewe na mugenzi we Vladimir Zelensky wa Ukraine. Ibiro by'umukuru w'igihugu nibyo rero byatangaje ko uretse ubutumwa yashyikirijwe we rero na Minisitiri Dmytro Kuleba banagiranye ibiganiro ku ntambara iri kubera muri Ukraine, ndetse n'uburyo bwo gushyigikira gahunda z'amahoro zigamije kurangiza aya makimbirane ari hagati y'ibyo bihugu by'ibituranyi. Kuri uyu wa kane rero nibwo Minisitiri Kuleba yageze hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ruzinduko rw'umunsi umwe yahagiriraga. Minisitiri Kuleba yageze i Kigali yakubutse Addis Abeba muri Ethiopia, aho rero kuri uyu wa gatanu yahuriye n'abayobozi b'umuryango wa Afurika yunze ubumwe imbere yo kubasaba gushyigikira igihugu cye mu ntambara gihanganyemo n'Uburusiya. Ni mu bo rero bahuye harimo nk'umuyobozi mukuru w'uyu muryango ukaba Perezida w'ibirwa bya Komore, ndetse na Musa Faki Muhammad nibo bagiranye ibiganiro rero na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine, nk'uko yabyemeje rero akaba yarabasabye ubwo bufasha bwo gushyigikira igihugu cye mu bijyanye na diplomasi. Perezidansi y'u Rwanda ntiyigeze itangaza ibikubiye mu butumwa Perezida Zelensky yamuhaye bashyikirize mugenzi we w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Uyu mukuru wa diplomasi ya Ukraine imbere yo kuganira n'umukuru w'igihugu nk'uko ku munsi w'ejo twabibagejejeho, yari yabanje kugirana ibiganiro na mugenzi we w'igihugu cy'u Rwanda Dr. Vincent Biruta. Ni ibiganiro rero byasize u Rwanda na Ukraine bisinyanye amasezerano yerekeye iby'ubujyanama mu bya politiki. Ni mu butumwa Kuleba yanyujije kuri Twitter ye yavuze ko yagiranye ibiganiro na Dr. Vincent Biruta ku bijyanye na gahunda ya Perezida Zelensky yerekeye umugambi w'amahoro ukubiyemo ibijyanye no kubungabunga ubusugire bw'igihugu, umutekano mu by'ingufu, gufunguza imfungwa z'intambara, ndetse no gutahukana abaturage Uburusiya bwatwaye mu buryo bunyuranye n'amategeko cyangwa se bunyago. Yunzemo ati turashaka guteza imbere ubufatanye mu by'ubucuruzi, ikoranabuhanga, ubwikorezi bwo mu kirere, ubwubatsi, uburezi n'ibijyanye n'imiti. Imbere rero yo gutangaza ko Ukraine noneho iteganya no gufungura ambasade yayo hano mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko Kuleba yakomeje abitangaza. Gusa hagati aho tukivuga ku bijyanye na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine wagiriraga uruzinduko hano i Kigali, hari n'andi mafoto ndetse n'amashusho yakorewe.